Ewana muze hano. Papa, ni amahoro se? Ni amahoro. Mumenye ko uyu munsi tutagiye mu kazi. Ejo murazinduka duhita tujya mu kazi. Ejo mu gitondo? Mu ruturuturu. Nta kibazo. Ngaho musubire. Nta, reka dusubire mu byo. Nibyo nabashakiraga. Utari kuvuga mbere, indwara se barazihishaga? Ndayikunze. Ariko kurya ufashwe ute? Kumva ndi no gushyira mu kibuno. Gushyira mu kibuno. Ntago ngo uri gushya mu giki? Uyu mwana niko be tujye gukora, tumwihorere. Alo. Ah, bite se mwana maji? Ni amakuru. Ah, ureba mose ngo tujye ahandi mani. Naribi nyine rero vuba tugiye kureba bya byana mani. Cyane gahunda ntabwo njya nica gahunda. Naribi vuba mani, ndi mu rugo nyine. Niba wenda kuhagera nyine naribi tebuka tebuka tebuka. Sawa, tebuka. Apostle, we hear of this. Ah, meze bite? Naribi bro. Tugireho nyine naribi mani na. Wari umeze neza se? Cyane, ari nkukumbuye pe. Nanjye kuza iwanyu kugira kubera gutinda. Ingo sha nyine urabona hari utuntu nari ndimo, ariko sha nkukumbuye ko mbega ko wabaye keza na none. Iminwa yanjye ikumbuye kugusuhuza. Sha ko umeze neza ra? Sha urabibona nyine umeze neza, nta kibazo. Wese waba umeze ute? Sha nanjye meze neza, urabibona. Ese ko wabuze? Oya, ntabwo nabuze tu. Kandi nkuhamagara kuri fone ntumfate, ndetse ugaterwa n'iki? Ubwo hari harimo akadege wana. Hanyuma ushyiramo akadege, byagenze gute? Ubwo wumva Ariko ndi sheri, bukubone gute? umva sheri, uzi ikintu wabuze? Ni uko udafite amababa, n'ubundi wakabaye marayika pe. Ntakabaye we, ariko nyine mu gihe ntayafite nyine nawe ugomba kuzajya ushyiraho fone kugira ngo njye nkubone. Erega mbawe nawe nagukeneye. Sha ufite iminwa myiza. For sure. Ah, shit, nawe ujye reka gukabya. Baby, don't lie me. Reka gukabya, ibyo bintu bisanzwe. Nanjye ndagukunda cyane bro. Nanjye ndagukunda kandi urabizi. Mana ase, wandyamye mu bitenge. Nawe ujye ugabanya. Isoni. Oya, isoni mfite, ndetse nagize isoni zo gukundana nawe. Iminwa myiza. Oya, nawe uri gukabya. Ariko nari nkubiweho gatoya, reka. Uri umuntu w'umugabo mu muhanda, none se wagira ngo ubikorere hano? Kanze ubu uhagaze hano, njye ndaje. Oya. ujya mu mafone se? Oya, nta mpamvu ntayo, nuko nari nitegereje. Chéri wawe gute se ko mbonye azamutse ruguru? Nyine yari akubwiye, yarambwiye ko agiye ku bwiherero, ariko nyine araje nayo. Rero ko batuganira. Okay, nta kibazo na. Yaga n'ubundi ibintu bye byose ni ibyanjye. For sure. Ahubwo tube turi aho. Amakuru. Ntayo. Ariko chéri wawe yaratomboye kweri. Mutomboye iki? Gusa nyine n'abakobwa ntabwo baba bazi guhitamo. Ushatse kuvuga iki hagati aho? Uzi umuhungu ufite inyinya koko? Jesu! Kweri kweri kweri. Ese inyinya, guhitamo, gukunda bihurira hehe? Cyane cyane nyine nka bariya abahungu baba bafite inyinya, kenshi na kenshi usanga baguze icuri. Ni uriya muhungu ntabyo yakubwiye se? Chéri wanjye ubusama inyinya ko ntarabibona nk'igiciro, ariko mwagiye mureka guteranya abantu. Nta n'impamvu nyine yatuma Nyine bikubwira. ariko ujye umenya ko uwo ukunda ufite icyo wamukundiye. Nonse urumva yaza kukubwira ngo ngiye ngo igicuri ntabyo Nyine uwo yakubwiye. ukunda ufite icyo wamukundiye, nanjye uwo nkunda mfite icyo mukundiye. Wamukundiye se kubera ko agenda atera amada abakobwa bose abonye? Ngo iki? Atera amada. Chéri wanjye nta mwana afite, yambwiye ko ari njye akunda njyenyine, Umwe? ari njye uzamubyarira. Umwe, umwe, umwe? Umwe. Babiri? Ariko mwagiye mureka guteranya abantu. Noneho kiriya gihungu ejo bundi cyari cyarwaye umutezi we, ariko wari umuntu cyo kuzira sida yo ntayikira. Ngo? Iriya sida Chéri ntayikira. wanjye arwaye umutezi? Urabizi neza, sinose urumva yari araza kugira ngo Nzi ko arwaye yambwiye umutezi. ko ari imanzi, umutezi yawukuye he kandi? Cyokoze kari agahungu karanabwoba. Hagowe iki? Nyine ni natwaguze irimbi niko gacukura ibituro. Izina rya Nzi ko kari Yesu! akazi kari akatise. Yo, ndumva ngize n'ubwoba, none twabigenza gute basi? Twakwikundanye. Oya, ntabwo ari nakubwiye se, n'ibi byose ni ibyanjye. Mwese wowe ntabwo wazambabaza nkawe? Oya, ntabwo nakubabaza byiza, nyegera retse. Don't run! Noneho wa mumotari kambe ngiye nyine ntabwo. Ngonde? Bébé wanjye ariko. Kuva ryari? Umva, please, ndakwiyamye, nongere kunkoraho. Ubwo se mvuye ku bwiherero? Hanyuma Ra abo mwabyaranye ntabwo ari abantu? Genda ujye kwitaba bébé kandi unabakoreho n'undi munsi umvire mu buzima bwanjye. Uhindutse ute se? Mpindutse igihe ibintu numvishe mu matwi yanjye nibyo cyangwa urakina? Ni ibihe se kandi? Abana babiri, njye ntabwo ndi kubarusha kubyo nzajya kurera abo bana, twumvikane please. Nakihanganira ibindi, ariko umutezi na sida sinabyihanganira. Babira abana? Ko wambwiye kuri imanzi, imanzi irwara umutezi gute? Njye ndi Imanzi imanzi. ibyara kabiri gute? Njye ndi imanzi ariko. Umva nkubwira, n'undi munsi nyibagirwe nk'uko wagiye amashereka ya mama wawe. Ntabwo ndi umukobwa ukwiye kujya babyara ngendera, twumvikane. Cyangwa iyo mitwe ni wa muhungu yigushizemo mwari Iyihe muri mitwe? kumwe. Iyihe mitwe? Mbese ndwaye umutezi? Hanyuma se nawe kugira ngo ujye kwiga, ujya gusambara, ujye no gusana imitwe. Ariko njye nta mutezi Hanyuma se ndwaye. yagutenda base, umuntu w'umusore ungana nkawe basi no kwikingira byarakunaniye, nta soni, ndakwiyamye. I don't want peace. I want problems always.